amahoro y'Imana yongere abane ntamwe reko nongere nizere ko mbugwije kuvuga neza no kugira ibyiza muri sangi y'umukunzi wa demokrasi twemegano byose n'amakuru atandukanye kuri cyano gatano kuri gatano ndagusuhuje uhirire mu bice bitandukanye by'isi nkwikaze ku murongo mugari wa urugo rw'amakuru kabisa gukurikira mu komisi atanu kugibanda kuri politiki diplomasi n'ibindi byose byakomeje kugenda bivugirwa bibera hirya no hino hawe ikaze rero mu rugo rw'amakuru tujye tuhira muri byinshi bitandukanye muri binyamakuru byandikira mu Rwanda ndetse no hanze yarwo tukareba ibyinshi bitandukanye bakomeza kugenda badutangariza ndetse bakatugezaho n'ubundi biba byibanda kuba byarakomeje kugenda bibera hirya no hino n'umwanya w'amakuru agezweho mu karere ka Huye polisi yarashe ushinjwa ubujura hariya rero habaye humvikanye urusaku rw'amasasu byagenze gute n'ibintu byinshi bitandukanye uzo kunyemera ninjiye muri amakuru kugira ngo tuzo kureba byinshi bitandukanye kuri breaking news bazigezweho kugeza ku munota wacu wa none Ratubwira ku ijoro ryo kuwa 11 kwakira 23 mu murenge wa Rushakira mu karere ka Huye polisi yarashe witwanza rubara Emmanuel wari ukurikiranywe ubujura bw'insinga z'amashanyarazi ahita yitaba Imana uyu mugabo yarasiwe mu kagari ka Muhororo mu mudugudu wa Gasharu abaturage bavuga ko yari yarabazengirije cyane ahura abicira umuriro ndetse anabiba mu buryo bukabije cyane polisi ivuga ko yarashwe agiye gucika ubwo yaragiye kwerekana aho yihishe izo nsinga z'amashanyarazi polisi ivuga ko icyo cyaha uyu nzarubara yagikuriye mu ntara zitandukanye cyane cyane mu ntara y'igihugu cy'u Rwanda y'umwihariko y'Amajyepfo kuva muri Mutarama kugeza ubu muri kugeza muri nzeri uyu mwaka bagera kuri 1890 bafatiye mu bikorwa byo kwangiza imiyoboro ikwirakwiza umuriro w'amashanyarazi nk'uko polisi y'igihugu ibitangaza ni mu gihe polisi y'igihugu imaze kugarura ibyibuze insinga z'amashanyarazi zari zibwe zireshya na metero 10 12,360 zose ingingo y'ijana 142 mu itegeko numero 38/2018 ryo kuwa 13 z'ukwa 8/2018 riteganya ibyani bihano muri rusange rivuga ko umuntu we susenya cyangwa wonona kwa nabi cyangwa kubwi nabi ku buryo ubwari bwo bwose inyubako yose cyangwa igice kimwe cyayo inzu iteme urugomero uruhombo rw'amazi n'inzira yarwo inzira ya gari ya moshi cyangwa ibikoresho ibyo ari byo byose by'itumanaho cyangwa ingufu z'amakenyerazi amariba cyangwa izindi nyubako zose bitaribye abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5 nibyoroshye abajura bameze nabi kabisa ku buryo babasigaye baradukira ino no kwiba ibintu bifitaye rubanda akamaro cyangwa se ibintu byakakwiye kuba bigirira abanyigihugu bose akamaro muri rusange agatangana mu gihugu cy'u Rwanda rusoro umugore yishe umukecuru amukubise isuka n'umugore wo mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali yishe umukecuru amukubise isuka mu mutwe umugore ugiye koko ajya agira uburwayi bwo mu mutwe yishinya kwigendera hagana saa 12 z'igitondo cyo kuri uyu munsi rero abatanga bamya bo mu mudugudu wa Mugeyo mu kagari ka Mbandazi ubwo ubwicanyi bwabiriyemo babwigiye ko uyu mugore yazindutse ajyaho avuka ahagize arwana na mukuru we mukure ngo yaje kumuhunga hanyuma umukecuru waruje gutabara wo mugore afata isuka arayimukubita ahita yitaba Imana byakuganya umunyamabanga nshindwa bikorwa umurenge wa Rusororo nsabima na mutabishi Desire yabwigiye ko uyu mugore yagize yigeze kugira urwe bwo mu mutwe ariko ubu yarameze neza ati yaravuye iwe azinduka iwabo saa 12 noneho arwana na mukuru we nibwo mukuru we yamuhunze ajya kwikingirana mu nzu ahita kubita isuka uwo mukecuru waruje kubakiza arapfa urwego rw'igihugu rw'ubu ugenza cyaha lib rwahise ruhagera ruta muri yombi uyu mugore ndetse hatangira iperereza kuri byinshi binyuranye ndetse no kureba ibyerekeye nawe rero yari yazindutse kwerekwe kabisa mu mafoto ugiye kureba uburyo mashusho agaragara mu bitangazamakuru ubona ni umugore kabisa yicaye hasi wanasa nabi kabisa n'ubundi simenyaho neza ko icyo ko uburwayi bw'umutwe yabarabukize simbizi reka nkumeze n'andi makuru anavuga ko ari inkuru nayo imbi cyane kabisa nihuye abana batatu bahiriye mu nzu umwe ahita yitaba Imana navuga ko ariyo mu nkuru mbi nanone kabisa mbona mu bitangazamakuru hano hakomeje kwiganzamo makuru atari meza na gatoya ni ku mugoroba rero watambutse mu mudugudu wa Kigarama akagari ka Ruhango B mu murenge wa Tuma mu karere ka Huye habereye inkongi y'umuriro yatwitse inzu yarimo abana batatu umwe muri bo ahita ahasiga ubuzima nk'uko byanditswe n'ibinyamakuru mbona byinshi bitandukanye byandikiye mu gihugu cy'u Rwanda ni inkuru mbi cyane
Ibi byabere mu rugo rwa Jean Bosco Minani mu masaha yashyira saa 12 z'umugoroba ubwo abana be batatu bari baryamye naho nyina Nayituriki Efalazi yagiye gucuruza mu gasoko kari hafi aho ku muhanda. Emmanuel turamyumuremyi umuyobozi w'umudugudu wa Kigarama ibi yabyemereye igihe ndetse ko abaturanyi bamenye iby'iyo manuka ubwo babonaga umwotsi mwinshi uzamuka mu nzu kubagahita bihutira kujya gutabara. Ati byamenyekanye bitinze abatabaye bahageze basanga matora bari baryamyeho yabahiriyeho. Umwana mukuru w'imyaka 5 niwe wahereje kuboko abari baje gutabara maze bamukuramo mbere kuko we yari muremure ashyikira idirishya abandi babiri bato bakuwemo nyuma maze bose bihutirwa kujyana kwa muganga ariko umwe ahita yitaba Imana akihagera. Mu bivugwa n'abageze ahabereye impanuka y'umuriro bavuga ko yaba yatewe n'umuriro w'amashanyarazi bitewe n'uko abana bacukuje aho bacumikira ibyuma by'ikoranabuhanga nka telefone bashyiramo umusumari ari nabyo byazamuye inkongi y'umuriro. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Emmanuel Habiyaremye yabwiye ko iyi mpanuka yaturutse ku burangare bw'ababyeyi basize abana mu rugo bonyine. SP Habiyaremye yagiriye inama abaturage kwirinda gusiga abana mu nzu bonyine no gukoresha ibikoresho by'amashanyarazi byizewe kuko aribyo bigerageza kurinda impanuka nk'izi ngizi. Ati ababyeyi bakwiye kugira amakenga y'umutekano w'abana babo. Nk'uyu mubyeyi yashyize abana bato umukuru afite imyaka 5 kuba yarazi ko iyo prize yakutse insinga zigaragara ubwabyo byagombaga kumutera impungenge kumva ko n'umwana yakoramo. Ikindi twabonye ko iyo nzu bari bacumbitsemo yari ifite insinga zitujuje ubuziranenge ari byo byateje umurindi iyi mpanuka kuba yahise yihuta cyane. Abana babiri bakomerekeye muri iyi mpanuka bari kwitabwaho n'ibitaro bya kaminuza bya Butare CHUB ndetse byinshi binyuranye kuri iyi nkuru ikaba bikomeza kugenda bigaragaza ko ari inkuru mbi cyane kabisa yakababaruho. Habuze gatoya abana batatu bari bagiye gupfira muri iyi nzu rero ubwo umwotsi wabaga mwinshi cyane kabisa ubona ko atari ikintu cyiza na gatoya. Hagati aho ngiye hanze y'igihugu cy'u Rwanda amakuru nayo mbona atugeraho ndetse akomeza kugenda avuga mu binyamakuru binyuranye. Reka nkubwire yuko hano mbona inkuru itangaje no muri kora tuvuga ko bagiye guhagarika kurya inyama z'imbwa kabisa. N'abadepite bagize inteko ishinga amategeko yo muri Korea y'Epfo biteguye gutangiza umushinga w'itegeko rigamije guca burundu igurishwa no kurya inyama z'imbwa n'indi mico itavuga uhuru umwe muri iki gihugu cya Korea. Itangazamakuru ryatangaje ko ibi byasabwe n'ishyaka ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Democratic Party ariko bishyigikirwa n'ishyaka rya rubanda riri ku butegetsi bwa rizwi nka People Power Party ni PPP. Mu magambo arahahirye ni PPP kabisa. Ibi barigaragaza ko nibura ingo miliyoni 10 zoro yimbwa muri Korea y'Epfo gusa inyinshi zororerwa kuribwa. Ibi bibaye nyuma y'uko umugore wa perezida wa Korea y'Epfo ni Kim Keno-hi yatangije ubukangurambaga bwo kurwanya no kurandura imigirire mibi irimo no kurya inyama z'imbwa. Ni muri Korea y'Epfo ibi ntago abihera muri Korea ya ruguru ngo hari ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi wayo tuhitanwa mu buryo bwihuse cyane ubwo yari mu bukangurambaga bwo guca iribwa ry'inyama z'imbwa z'ubwoko bwose. Yasabye abagize inteko ishinga amategeko gushyiraho itegeko ribuza abaturage kurya imbwa. Yagize ati abantu n'inyamaswa bagomba gukomeza kubaho. Ibikorwa byo kurya inyama z'imbwa bitemewe bigomba guhagarara. Bibarwa ko muri Korea y'Epfo nibura hagati y'imbwa 170,000 na miliyoni zibabwa buri mwaka. Na muntu uri kutwumva anyarukiye yora akarya inyama mbona yaba ari inyama zimbwa kabisa. Ndugemeza bityo ariko aborozi b'imbwa n'abafite amaresitora basa n'abarwanyije iyi gahunda kuko bagaragaza ko bizabahombya iri tegeko niritorwa kuko ngo inyama zimbwa ziracuruza ku bwinshi kabisa. Ngo nizo nyama zikundwa hara muri Korea rero usanga banataka bavuga ati byaduhombya tugataha da. Kugeza ibihugu byemerera kurya imbwa byamaze kubihagarika birimo nka Hong Kong, Philippines, Taiwan, Thailand, Singapore na Indonesia ariko ibyo usanga byiganje ku mugabane wa Aziya hariya kabisa aho baturya avuga ko baramutse bahagaritse ifunguro ry'imbwa babakomerekeje kabisa kuko ngo no gufunga imiryango bayifunga ntibyoroshye rero. Reka nsubikire aha ngaha ngubwa neza urakoze cyane we tubanye. Salam shalom.